Tariki ya 9 Ukwakira muri uyu mwaka turimo wa 2023 nibwo hatangiye urubanza ruregwamo Twahirwa Seraphin, urubanza ashinjwamo ibyaha bitandukanye yakoze mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni urubanza biteganijwe ko ruzarangira ku itariki ya 8 Ukuboza muri uyu mwaka turimo wa 2023. Mu buhamya bukomeje gutangwa butandukanye bw'abatanga buhamya, mu bukomeje kugarukaho mu bitangazamakuru bitandukanye buheruka, n'ubuhamya bw'uwahoze ari umugore w'uyu Seraphin Twahirwa ariwe Madame Primitive w'Imana. Ubushinjacyaha bwagaragaje ubuhamya bw'uwahoze ari umugore wa Twahirwa mu rubanza rukomeje kubera mu rukiko rw'Ububiligi. Ubushinjacyaha buvuga ko uwahoze ari umugore w'uyu Twahirwa Seraphin uburi muri Kenya yavuze ko muri Jenoside yakorewe Abatutsi yo muri Mata mu gihumbi 1994 yabonye umugabo wataha mu rugo hamwe n'interahamwe yasinze kubera gusahura. Uyu mugore wahoze ari uwa Twahirwa Seraphin yavuze ko ngo yari afitanye umubano n'uwahoze ari Perezida Juvenal Habyarimana. Ikindi kandi ngo uyu Twahirwa Seraphin yahoraga atera ubwoba Abatutsi. Uyu mugore avuga ko uyu Twahirwa Seraphin yitwazaga imbunda harimo na pistoli mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ikindi kandi ngo yakundaga kumwumva avuga ko yasambanyije abagore. Yashimangiye ko mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi atari mu bantu bamufashije gutoroka kugira ngo asubire aho yavukiye. Ubushinjacyaha bwashimangiye kandi ko Twahirwa Seraphin yabaye umuyobozi w'interahamwe mu cyahoze ari Perefegitura ya Kigali, aho yagize uruhare mu icwa ry'Abatutsi mu turere twa Gikondo, Gatenga ndetse na Kicukiro. Hagaragajwe kandi ko hari ubundi buhamya bw'abantu bavuga ko yagize uruhare mu icwa ry'umuryango wa Muramuwe, gufata ku ngufu abagore b'Abatutsi n'ibindi byaharegwa. Hagati aho ubushinjacyaha bwagaragaje kandi ko mu kiganiro Twahirwa Seraphin yavuze ko atazi interahamwe, atazi gukoresha intwaro kandi ko atigeze ayitunga. Ibi akaba yarabitangarije muri uru rukiko. Byongeye kandi yashimangiye ko muri icyo gihe ngo yari afite ubumuga, bityo ko atari afite ubushobozi bwo kugenda mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Uyu mugabo yahakanye kandi ko ngo nta ruhare yagize ku cyaha cyo gufata abagore ku ngufu. Kuri uyu munsi wo kuwa mbere, urukiko rwa rubanda rw'i Buruseli rwasubitse urubanza ruregwamo bombi ngo bitewe n'uburwayi bw'undi bari kuburanira hamwe ariwe Basabose, bivugwa ko ngo afite uburwayi bwo mu mutwe. Turabizeza kuzakomeza kubakurikiranira iby'uru rubanza kugeza igihe ruzapfundikirwa. Simeon Stizo Muhumuza, One Nation Radio, ijwi rya diaspora i Buruseli mu Bubiligi.